muhigo twahize kuko ni binini muri twe, ni binini kuko aba bantu bangana gutya ni imbaraga z'igihugu, imbaraga z'itorero, imbaraga z'imiryango. Murabona ko twari ducitse umugongo. N'ubundi wo kwizihiza ababyeyi abakobwa International Women's Day nk'uko bayivuze, kandi twabifurije umunsi mwiza mwese n'abaje inyuma. Waba umwegereye umwari cyangwa umubyeyi amubwira ati Happy Women's Day. My wife is still here in the house. Beautiful. This is a sign of love. God bless you. Gospel Today, the gospel message through the world. Aho imibiri yacu ari kubiruhukiye kugira ngo Imana ikomeze ikorere muri twe. Turahari kugira ngo imitima ya benshi yongere iheguka cyane ko no muhigo twahize kuko ni binini muri twe, ni binini kuko aba bantu bangana gutya ni imbaraga z'igihugu, imbaraga z'itorero, imbaraga z'imiryango. Murabona ko twari ducitse umugongo. Tuzamura ibiganza dushimira Imana yakoze ibirenze. Amen. Kandi igakiza, twabonaga bimeze nk'ibikomeye ariko Imana yarahabaye. Kandi duha Imana icyubahiro. Haleluya. Uyu murimo watangiraga wa New Melody, twabitekereje kuri uyu munsi twibuka imirimo y'Imana ikora. Twatangiye nta muntu, abantu bose barimo ari Imana yagiye twubakira ingo. Bamwe yabagize abapapa, abandi ibagira ababyeyi. Twabikomera amashyi. Imana cyane twabyibutse. Uyu munsi ni umunsi n'ubundi wo kwizihiza ababyeyi abakobwa International Women's Day nk'uko bayivuze, kandi twabifurije umunsi mwiza mwese n'abaje inyuma. Waba umwegereye umwari cyangwa umubyeyi amubwira ati Happy Women's Day. Turashimira Imana ko n'abandi turi mu nzira tuza kuba ababyeyi n'abandi bari mu nzira. Dufite rero sembori ntoya yo kwerekana urukundo. Murabona Joshua ari kuza afite hariya dufite indabo as a sign of love. Dufite tugerageze tuhe our ladies most in the house, abo
zibasha kugeraho ariko wazisoma wumve ko tubakunze ariko byose byaturutse muri Kristo. Amina. Amina. Reka mbatangirire. If my wife is still here in the house. Beautiful. This is a song of love. God bless you. Ngira twakomeza abari wengi then guhena abandi abantu bazanye especially umuntu wazanye n'umuntu reka dusabe mama Cindy nawe umubyeyi wacu nawe tumuhururamo. Mama was a sign of love. We love you so much. Yes, yes. Jere kwa mche. Kwa mche unataka wapi? Katuye n'ubundi musumba wacu Cindy turagukunda, Imana ikagukunda cyane. Amen. Katuye n'abashiki bacu tugana mu murimo. Reka dufashe agenda zibara. Haleluya. Magaze hano mukibona benshi na yuruhe ariko ubwo n'abandi muraye ko mwigenza. Twagira ngo tumufate kano kanya tumisoreze ngo tubashimire twongera guhagarara no kuririmba tutaha. Sikuko yeme. Turashimiye cyane ko fashe uyu mwanya mwiza tukafatanya natwe kuri uyu mugoroba. Imana ibakugisha cyane. Reka mukomere amashyi bose. Murabaha agaciro cyane ubuzima bwacu, murabaha agaciro kuri
minisitiri Imana yaduhaye, Imana ibahugisha cyane. Mbere y'uko tubashimira, dukomeje kwakira n'abaje nyuma, buri wese Imana imugisha, famiye ya Gafaranga na Annette Imana imugisha, turakundana murabizi, dusuhuze. Christian na Egide dusuhuze, Imana imugisha. Inshuti yacu Darius ntari nahaguruke bose adusuhuze cyane, turabishimiye cyane. Kenneth Imana imugisha cyane, abantu benshi cyane nababonye mu matsinda atandukanye, abanyamakuru turi benshi, Imana ibahugisha. Turashimira partners bacu ku maboko mudahwema kudufasha aho muri hose, Imana ibahugisha cyane. Duha agaciro support yanyu ku buzima bwacu. Turashimira cyane New Melody Family ihagarariwe na Maniri, turabashimiye cyane, muri agaciro ku buzima bwacu, nibo badufashije na protocol, Imana ibahugisha cyane. Turashimira abaririmbyi dukora umurimo umwe w'uburirimbyi, Imana ibahugisha, Imana ibahugisha. Turashimira abaririmbyi ba New Melody, Imana ibahugisha cyane. Amashyi kugorana kuhagera, Imana ibahugisha. Muritanga cyane umunsi ku munsi, mutanga umwanya, ugatanga ibihangano, ugatanga n'amafaranga, Imana ibahugisha. Rero turashimira abacuranzi bacu, Imana ibahugisha, Imana ibahugisha cyane. Turashimira umushumba twafatanyije waje kudufasha uyu murimo, Imana ibahugisha cyane. Turashimira abaririmbyi bacu dufatanya umurimo, Jado na Bosco, turabakunda cyane. Amen. Imana yaduhaye abahanzi muri twebwe, tubishimira Imana. Dufite umuhanzi Benzi, Imana ibahugisha. Dufite umuhanzi Efta, Imana ibahugisha. Dufite n'abandi bitegura kuba abahanzi vuba, nabo Imana ibahugisha. Jeff, bafite indirimbo zabo. Yes, turashimira abantu bari hano inyuma badakunda kugaragara cyane, ariko bakora umurimo ukomeye. Turashimira Janvier, Sandrine wacu, Imana ibahugisha. Turashimira Asha, turashimira Jide, turashimira Bonke, Seti, turashimira Ben, turashimira abo kuri witwa Akira wadufashije kugira ngo bino bibe biri gucaho hano muri kureba, Imana ibahugisha. Turashimira abantu badutera inkunga mu buryo bundi bagiye banyuraho hano, reka ndashimira by'umwihariko. Turashimira Solace Ministries, sinzi niba hari umuntu wabo ukiri hano mu hasi yari yaje umuyobozi, ariko turashimira Solace. Bigeze no kubona biti hari inyuma, aha hantu dukorera ni mu rugo, barahaduha igihe cyose tuhakeneye, Imana ibahugisha. Solace. Turashimira Avata baduteye inkunga, sinzi niba Patrice ari hano, ariko turabashimiye. Turashimira Hybrid Villa, ababonye, Imana ibahugisha cyane. Hybrid Villa ni villa nziza tuzagereyo, sibyo? Dove Hotel, abafite ibikorwa bacu, Imana ibahugisha. Kungwa Sound, Screening, Stage, amatara muri kubona ni muri Kungwa baduhaye, sinzi niba ari hano, Ebeneza, Imana ibahugisha cyane. Turashimira witwa Jano baduhaye ibyuma turi kuvugiramo, nawe ndi kubona hari inyuma, Imana ibahugisha cyane.
ndumva ari benshi twashimira ariko mwese turabashimiye biduvuye ku mutima. Turashimira imiryango yacu, agengwa n'ababyeyi, abatware, abafasha. Ni ukuri mutaduhaye impushya ntabwo byakunda kw'imirimo dukora. Turabashimiye cyane. Haleluya, Imana ibamugisha. Soza naho turabashimiye cyane, Imana ibamugisha. nagira ngo nk'uko muri amaboko yacu n'ubundi ubifuza kubana natwe mu buryo butandukanye, hari gushyigikira umurimo dukora muri partners, ashobora kwegera perezida akamubwira uburyo yafatanya natwe umurimo kudushyigikira. Ubifuza kuba muri New Melody Family kegera Maneri yamubwira uburyo twafatanya umurimo. Ubifuza no gufatanya natwe ari aho hari nawe turamwishimiye, nawe yanyegera amubwira. Ubifuza kudushyigikira mu buryo bw'amafaranga, iriya nimero, hari nimero ya banki yitwa kuri mazina ya New Melody Industries, hariho na kode iri kunyuraho hariya. Ubifuza kudushyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi yabikora. Imana ibamugisha cyane. Ndumva soreje aha ngaha, dukomeze kuryoherwa. Niye kandi na Shalom wadufashaga mu mashusho. Ibintu bimwe tuzagira tubona mu mwanya kiri imbere. Imana ibamugisha. Isafire banza mukayitunganya tubona kuririmba. Murakoze.
muri we umukisinuma digiti cyatewe n'umukisinuma ntewe muri we ngo n'umukisinuma ntewe muri Yesu n'umukisinuma ntewe muri we ongera ubyature cyane uvuge ngo n'umukisinuma no mu byago no mu ntambara no mu burwayi Yesu Kristo abahari Haleluya. Turi ibiti byatewe hafi y'umugezi kandi uwo mugezi ni Kristo. Kristo ni iriba. Haleluya. Nibiki uhanuzi twara nanatwe ibihe byose niwe aho abamize Yesu twaramuhawe ntibikiri ubuhanuzi Yesaya yarabivuze ngo duha umwana w'umuhungu ariko ntabwo bikiri ubuhanuzi uyu munsi abana natwe agendana natwe akorana natwe haleluya aba ibihe byo haleluya Yesu ni mwiza turirimbane ngo ntibikiri ubuhanuzi Twarabuha wegose
ibiciro uzi ibiciro uhanuzi twararuha rwose abana natwe ibihe byose niwe mahoro y'abamwizera ibiciro uhanuzi ibiciro uhanuzi twararuha rwose abana natwe ibihe byose niwe mahoro y'abamwizera. Haleluya. Ibiciro ubuhanuzi twaramuhawe. Haleluya. Hahiriwe abamenye umucunguzi wawe bafite amahoro hahiriwe abamenye umucunguzi wawe bafite amahoro hahiriwe umucunguzi wawe bafite kumana ahiriwe abamenye Yesu hahiriwe abamenye umucunguzi wawe bafite iwe byature abamenye umucunguzi uwo Yesaya yavuze Yohana akavuga ngo ndamureba afite suramo cyane uvuga ngo hahiriwe abafite mu mitima yabo umucunguzi tumukomera amashyi
Yesu yagize neza. Abantu Yesu rero yanyuzeho bababaye bafite za nimba, akabomora, akabaha agakiza k'ubuntu. Imbabazi zidashira, ibyo umwami wanjye yageretse ubwo nawe unyitayeho. Abanditsi n'abatambyi bose bacagaho bakigendera, ariko banyuzeho n'urukundo rusaze. Agira ubuntu n'ibambe, ariko anyuzeho n'urukundo rusaze. Agira ubuntu n'ibambe, agenda ibubo yanyuzeho babaye. Agira ibambe n'urukundo, aranyomora arangiza ishuri imyenda yanjye yose. Agenda ibubo yanyuzeho babaye. Agira ibambe n'urukundo, aranyomora arangiza ishuri imyenda yanjye yose. Yanyomoje, yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi, yambutse yapfutse inguma zose nari mfite. yanyomoje, Yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi, yambutse yapfutse inguma zose nari mfite. yanyomoje, Yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi, yapfutse inguma zose nari mfite. yanyomoje, Yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi, yambutse yapfutse inguma zose nari mfite. yanyomoje, Yanyomoje yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi, yambutse yapfutse inguma zose nari nanjye ndimu agenda ibuba yanyuzeho babaye. Agira ibambe n'urukundo, aranyomora, aranyomora arangiza nanjye ndimu yanyuzeho babaye. Agira ibambe n'urukundo, aranyomora arangiza ishuri yanjye yose. zanjye ndirimba Ndirimba urukundo rw'umukiza wankuye mu mwijima.
wambereye Haleluya. Umusaraba wa Yesu ibyiringiro. Amashyi ku mwami.
Imana ndashaka kumumva mwebwe. Subiramo kandi nanone ubikore nk'abaririmbyi. Kumanuka gatoya. Ita Yahweh, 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 Yahweh. Naiti, sono kureba gutako. Ita, Ita Yahweh, Ita Yahweh. Mana nishimye cyane. Hari umuntu uzi ibyishimo byinshi mu mutima kubera Yesu Kristo. Reka tumubyinire. Nashimwe Yesu. Nezuye ibyishimo byinshi, umunezero n'amahoro mu mutima. Nezuye ibyishimo byinshi, umunezero n'amahoro mu mutima. Nukuri nikumora muri Yesu Kristo wankunze akanyita. Bikomora muri Yesu Kristo wankunze akanyitangira ku musaraba. Nukuri bikomora muri Yesu, muri Yesu, muri Yesu. Nuzuye ibyishimo byinshi, ibyishimo, ibyishimo byinshi, umunezero n'amahoro, umunezero n'amahoro. Nuzuye ibyishimo, ibyishimo, ibyishimo byinshi, umunezero.
ngiri imbata singiri imbata jewe singiri imbata singiri imbata oh singiri imbata Pastor Haleluya. Hari igihe umuntu ajya afashwa akica gahunda ariko none tubikore rwose. Haleluya. Dufashwe kandi twohereze na gahunda. Haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Yes.
umwami wawe atembekeje imigezi umutima wawe toreyuye amurikisize umuco we hakuna muye kuko imbabazi ze uhambuwe dore dore iminsi iminsi riba nezekwa kukumusecyu tambitse kabuzima kumagaye doruwiteka bumetsemo riba nezekwa kukumusecyu tambitse kabuzima kumagaye doruwiteka bumetsemo atira ubuzima izina rya Yesu Kristo atira ubuzima wongera ubeho umucyo w'Imana ukuvira uyu munsi Yesu agukize atira ubuzima Yesu ukiza ari hano agukiza uyu munsi indwara wazanye n'uyitahana atira ubuzima atira ubuzima in the name of Jesus the healer atira ubuzima wongera ubeho umucyo w'Imana ukuvira uyu munsi atira ubuzima n'izina rya Yesu nziza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti ayo atira ubuzima wongera ubeho umucyo w'Imana ukuvira uyu munsi uramubahe iminsi uhambuwe dore iminsi isizweho iherezo haleluya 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 tugiye kuririmba indirimbo zisoza ariko mukiri muri iyo note ndikumva nifuza ko turirimba buke bukeya ko umwami wawe atembesheje imigezi haleluya umwami wawe atembesheje imigezi uvuga
gakabije. Hari umwami uje kugukiza. Ndagushimiye Yesu ko ukiza. Ndagushimiye Yesu ko ukiza. Ndagushimiye kuganire natwe muri uyu mugoroba, uje gutembesha imigezi. Ni koko ubuzima bwacu bwari bumaze igihe bwumagaye. Ubu buzima bwari bumaze igihe bwumagaye. Ubu buzima bwari bumaze igihe nta byiringiro. Uyu mutima umaranye igihe agahinda gakabije. Uyu mutima umaze igihe wihebye, ndetse bigeze ku gihe cyo kuri puwa kudasinzira na gato. Ibinini ntibikibasha gukora. Bigeze ku gihe cyo kwiyahura. Umwijima ni mwinshi. Umwijima ni mwinshi. Bimeze nka ya magufwa yumagariye mu kibaya. Ariko uyu mwanya turahanuye in Jesus name. Duhanuriye ubu buzima bwumagariye mu kibaya, ubu buzima butagifite ibyiringiro, turabuhanuriye mu izina rya Yesu. Haleluya. Ubu buzima bw'abaririmbyi bwumagariye mu kibaya, ubu buzima bw'ababyeyi, ubu buzima bw'abavugabutumwa, ubu buzima bwumagariye mu kibaya. Yo intimba zaruse ibyiringiro, ariko turasenze ngo ubu buzima bwongere bubeho. Turahanuye ngo ubu buzima bubeho. Turahanuye ngo ubu buzima bwongere bubeho mu izina rya Yesu. Abaganga bavuze ko bitazakura, yo ariko hari umuganga uruta abaganga bose, ufite the final say. Afite final say kuri kanseri. Rena nosida levo prela lohasiba. Afite final say ku buzima bwawe. Ibyo bakubwiye ntabwo ari byo. Uyu munsi turabivuguruje. Tuvuze ijambo rizima. Haleluya. Baho mu izina rya Yesu. Akira ubuzima mu izina rya Yesu. Akira ubuzima mu izina rya Yesu. Akira ubuzima mu izina rya Yesu. Akira ubuzima, akira kubaho. Haleluya. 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 Mu rukundo rwawe rwinshi Yesu, ndagushimiye kutanze ubuzima. Ubu bugingo burahumekewe. Ubu bugingo bubayeho. Ubu bugingo burasubiranye. Ubu bugingo burasubiranye. Ubu bugingo burasubiranye. Ibi byemezo birahindutse, kuko ari wowe utanze ubuzima. Imana ishimwe. Komera Yesu amashyi kandi ubyizere. Ibyo tuvuga si amagambo yacu, bifite ubuzima muri Kristo Yesu. Haleluya. Bifite ubuzima muri Kristo Yesu. Imana ishimwe. Tubafitiye inkuru nziza, inkuru isumba izindi nkuru zose wumvise mu buzima. Nuko Yesu akiza, nuko Yesu ababarira, nuko Yesu abohora, nuko Yesu atanga ibyiringiro. Iby'amafaranga ataguhaye, iby'imiryango itaguhaye, Yesu arabitanga. Haleluya. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oh,
cya Yohana ibice 8 turahera ku murongo wa 3. Haleluya. Iri jambo ni ryacu, ni ry'Imana yaduteguriye kera. Haleluya. Tugiye gusoma muri Bibiliya ijambo ry'Imana, nawe uyifite yose wayisomamo. Abigisha amategeko n'abafarisayi bamuzanira umugore wafashwe asambana, bamuhagarika hagati yabo. Baramubwira bati, mwigisha, uyu mugore yafashwe asambana. Mu mategeko ya Musa yadutegetse kwicisha amabuye abasambanyi. Mbese wowe urabivugaho iki? Ibyo babivugiraga kumutegera mu byo avuga ngo babone ibyo bamurega. Ariko Yesu ariyunamira atangira kwandikisha urutoki hasi. Haleluya. Abonye ko bakomeje kumuhata ibibazo, Yesu arunamuka arababwira ati, udafite icyaha muri mwe aba ari we ubanza kumutera ibuye. Haleluya. Haleluya. Nuko arongera arunamuka akomeza kwiyandikira hasi. Dusubire mu 8 ngo nuko arongera arunama akomeza kwiyandikira hasi. Nabo babyumvishe batyo bagenda umwe uhereye ku bakuze, basiga Yesu wenyine na wa mugore akiraho yaraje. Yesu arunamuka aramubaza ati, mugore, ntateka nguciriyeho, genda uhereye ubu ntuzongere gukora icyaha ukundi. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Abefeso igice cya mbere n'umurongo wa 7. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Amen. Mbese nk'iribabaza ndacyababarira, mumbwire
Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati mbese urashaka gukira? Urwaye aramusubiza ati databuja, simfite umuntu ujugunya mu kidendezi y'amazi yihindurisha, nyiza ndananga kumanukamo. Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Haleluya! Muri ako kanya umuntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Amen. kutagira ikindi mbamenyesha keretse Kristo, ari we Yesu Kristo wabambwe. Ku wa mbere w'iminsi 7 kare mu museke bajya ku gituro bajyanye bya bihumura neza batunganije, babona igitare kibirinduye kivuye ku gituro, binjiramo ntibasangamo intumbi y'umwami Yesu. Haleluya, haleluya! bakiguye mu kantu, abagabo babiri barahagarara aho bari bambaye imyenda irabagira. Haleluya! Abagore baratinya bubika amaso, nuko abo bagabo barababaza bati ni iki gitumye mushakira umuzima mu bapfuye? Ntari hano, yazutse Yesu yarazutse. Imana ishimwe cyane. Yesu wabambwe Golgotha nacyariho, mumbwire yego Yesu yarazutse, yatsinze urupfu iteka ryose.
Haleluya, haleluya. Yesu yagukiza indwara z'umutima n'iz'umubiri. Haleluya. Mukomera amashyi. Yesu ntakiri yumva, yarazutse. Imana ishimwe. Yesu ni ubuzima, Yesu ni byose. Ni ukuri gutahana Yesu. Haleluya. Nutaha ntuvuge ikindi, uvuge Yesu. Haleluya, haleluya. Ibyo turi kuririmba, umuziki, amajwi, amatara, byose ni ku bwa Yesu.
utahane Yesu, utahane Yesu. Haleluya. Tugiye gutaha tubabwira ngo turamwiringiye, turamwiringiye. We wabereye Abisiraheli amagare n'amafarashi. Haleluya. Imana ibamugisha cyane. Haleluya. Utahane Yesu, utahane Yesu ukiza, utahane Yesu wahora, utahane Yesu utanga ubuzima.
wabaye